We Yakamwana, nubwo ni inshuti yanjye, nubwo yatandukanye na Dusabe, ariko ni inshuti yanjye. Nawe baratandukanye. Uribuka, sinzi iyo yitubicana, yatubaje se inzu irimo Yakamwana ikabamo n'umugore wawe, ikabamo n'amafaranga, warokora? Warokora ndi hiye? Ihiye. Njye nabwo narokora inshuti yanjye bita Yakamwana. Yakamwana nibwo nawe bahise bamubaza ati: "Yaka, nawe inzu iramutse ihiye harimo umugore harimo wawe." Nzovu, oya, harimo Nzovu, oya, harimo umugore wawe, harimo amafaranga, harimo amafaranga, hakaba harimo na Nzovu, warokoranye? Agiye kwita, njye narokora umugore wanjye Dusabe. Niko yavuze. Numva ko byanze bikunze, numva ko Yaka nshobora kuba mukunda watafitiye watagukunda urukundo. Ariko ibyo narabyihanganiye, ndabona byanze bikunze akunda umugore we kuruta uko ankunda. Ariko kugeza ubu ngubu, ejo bundi nagiye kuva numva batandukanye. Ndetse ndatekereza se ko bamubajije ngo inzu iri kumwe, ngo irimo gushya, Ari nzi ko ugiye harimo kubabara. n'amafaranga. Yakamwana aravuga ati: "Narokora Dusabe." None ubu ntabwo bari kumwe. Kandi ngewe ntureba Yakamwana turi kumwe, n'ejo twari turi kumwe nk'umuntu enda ngewe wavuze ko namurokora. N'isaha turacyari kumwe kuko ni inshuti yanjye. Ariko uri kumukina ku mubyimba. Ah, ni Ndi inshuti yanjye, kubyumva. sibyo? Ndi kubyumvamo akantu N'ejo- uri kugenda ushyiramo.